Munsi rero wakibaza ngo mbazaniye iki? Uyu munsi ngiye kubereka uburyo wakumva radiyo nta écouteurs ukoresheje. Abantu bazi ko muri izi telefoni zacu za smartphone ngo utakumva radiyo nta écouteurs zirimo. Guma aha ngaha nkwereke rero uburyo wakumva radiyo nta écouteurs ushyizemo, radiyo zose zo ku isi ushaka. Ngewe ugiye kubibagezaho ni hano ku Ibyegeranyo TV Show, ahantu haba utuntu tw'ubwenge dutandukanye. Ndakubwiye ati kora subscribe kuko uba ufashije ubuzima bwanjye, mu buzima bwanjye hari ikintu uba umfashije, ugakora na like na share hari ikintu uba umfashije. Rero icyo rero nicyo ngiye kukwereka uburyo wakikoreshereza wumva radiyo rwose udashyizemo écouteurs, byoroshye cyane, ukumva radiyo zose zo ku isi kandi radiyo yawe ivuga neza idasamira nta kibazo ifite. Rero tugiye gutangira, ariko reba ko iyo subscribe wayikanze kugira ngo dutangire. Aha mu gutangira rero urajya kuri Play Store, urajya kuri Play Store, aha sorry gato, turajya kuri Play Store, urabizi ko ariho dukura ama application atandukanye. Aha nituyigeraho rero turaza muri search, turaza hano muri search. Aha nitugera hano nyine tujye muri search nk'uko bisanzwe, twandikemo radiyo.